Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde. Uwiteka Imana isumba byose abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uwiteka Imana ihoraho, Umwami Nyiringabo, Umwami Nyiribihe, abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Bavandimwe mbashuhuje bifuriza amahoro y'Imana aho muri mu Rwanda, mu bihugu bidukikije, muri Afurika, i Buraya, Amerika n'ibindi bice by'isi n'indi migabane y'isi. Uwiteka abagirire neza. Tumaze iminsi tureba numeroloji, tumaze iminsi tureba uburyo umuntu yimenyamo, uburyo umuntu ashobora kwishakira amakuru amwerekeyeho akoresheje imibare ngiro cyangwa se numeroloji, aho twabonye ko umuntu ashobora gukoresha ibyo bita la gematria, ugakoresha notarikon cyangwa se ugakoresha temuha. Ntabwo nagiye mu gusesengura cyane notari kone na temuha, ariko gematria nagerageje kuyisobanura, ariko inyigisho yayo iri spesifike, iri ukwayo, nzayisobanura ukwayo muyimenye. Temuha nayo nzayisobanura ukwayo na notari kone. Uyu munsi ikiganiro nateguye gifite ahantu gihuriye n'ibintu byinshi, gifite ahantu gihuriye na ya minsi nababwiye y'icyumweru n'uko yashyizweho, gifite ahantu gihuriye na za buji nababwiye n'amabara yazo, gifite ahantu gihuriye n'ibimera n'iminsi, gifite ahantu gihuriye na ya mibumbe cyangwa planete, gifite ahantu gihuriye n'amabuye. Hari amabuye menshi atandukanye kandi abamo imbaraga, nk'uko ibimera bibamo imbaraga, nk'uko isanzure ririmo imbaraga. Nta kiri mu isanzure na kimwe kidafite umumaro. Imana ntabwo ari umudekorateri ushyira ibintu hariya ngo abantu babirebe bishime ariko bidafite umumaro. Oya, ahubwo Uwiteka Imana Data wa twese ni umuremyi ushyira buri kintu hariya kugira ngo kigire umumaro mu gihe cyacyo, mu buryo bwacyo, no mu bushake wera Imana Nyiringabo aba yarabikozemo. Inyigisho ngiye gutanga uyu munsi, mbere y'uko nzitanga ubwazo uko ziteye, ni inyigisho mugomba kwitaho cyane, kubera yuko zizagira uko zizajya zibayobora mu kumenya ubwoko bw'ibimera dukoresha tukavura abantu, bakatwita ko turi abarozi nubwo uba wamuvuye. Muzamenya ubwoko bw'amabuye ashobora kuba akuri hafi akakongerera energy, ibuye. Niyo mpamvu mujya mubona ajya mu ngo z'abantu ukabona yafashe akantu kameze nk'isahani ashyiraho amabuye runaka, iyo muganira aba arimo arikinisha. Hari igihe umuntu aba yakubonye akuvugiza ubwoba, yakinisha rya buye agashira ubwoba cyangwa agahishurirwa uburyo ari bugusubize mu bintu bya transaction murimo mukora. Hari ibintu byinshi cyane bibaberaho imbere yanyu ntimumenye ibyo ari byo. Ariko nagira ngo mbanze mvuge ku cya groupe iyo mu Rwanda n'iyo hanze. Groupe yo mu Rwanda irimo irakura kandi barimo barakora neza, usibye abantu bakeya bagishyiramo ibintu batabajije, abo ntibajya babura. Ariko nintangira kwigisha seriezement nk'uko mbiteganya muri iki cyumweru, bamwe bazajya basanga urugi rufunze, bazatogana, bazatukana, yego
niko umuntu aba ameze. Iyo umuntu abasha gukora ibyo ngibyo wabujije muri groupe, ntabwo batangazwa n'uko yatukana, azaba ari mu muhamagaro we, ibyo ngibyo nta kibazo. Ariko ntabwo nareka abantu badafite impagarike mu kwitegeka no kwiyobora ngo bagume muri groupe. Nanjye ntacyo naba maze kuri groupe yo mu Rwanda. Rero icyo nashakaga kuvuga ni iki: inyigisho njyewe ntanga bavandimwe, munyumve neza ko ntashobora kubona umwanya wo kuzishyira mu Kinyarwanda. Niba mbura umwanya wo kubitaba kuri telefone, ntabwo nabona umwanya wo kugira ngo njye gushyira ibyo nize, kuko nabyize mu Gifaransa no mu zindi ndimi, ariko ntabwo nabona umwanya wo kujya kubishyira mu Kinyarwanda. Rero niyo mpamvu nsaba abavandimwe mu bwitange bwabo n'abazafasha gukora umurimo w'Uwiteka, kugira ngo ibyo nzajya nshyira mu Gifaransa nkabitanga as PDF book cyangwa se nk'igitabo cya PDF, bajye bagerageza bafashe bagenzi babo mu kubasobanurira mu Kinyarwanda. Aho ngaho hari abavandimwe benshi bagiye babikora, ba Florence, ba Sebahire, ni benshi barimo pe, harimo abantu Uwiteka yanyeretse bafite rwose umuhamagaro, barimo bakora umurimo. Kuri groupe ya diaspora sindatangaho inyigisho n'imwe, iracyarimo abantu bakeya, ngira ngo bagera muri umunsi wose w'ejo sinabashije kurebaho, nari niriwe mu barwayi, ariko ntabwo baragera muri 30. Rero ndagerageza kuza kubongeramo, ariko ndimo ndatanga link munsi y'ikiganiro. N'ejo narabikoze, ndatanga link y'abantu ba diaspora, aho ikiganiro kirangiriye munsi yabanditsemo link, ku buryo ashobora kuyikandaho akinjiramo. Ubwo rero nabwiraga abantu bari hanze ko bashobora kwinjira, ndabireka gutyo iki cyumweru cyose kugira ngo abantu ba diaspora babashe kwinjiramo. Ikindi ni kijyanye no kuvugana n'abantu. Ikintu cyo kuvugana n'abantu, ndashimira umuvandimwe wangiriye inama, aravuga ati abantu ntabwo bahuza iminsi, ntabwo bahuza iki, ntabwo bahuza iki. Atari ko wowe byakugora kugira ngo ugire gutya na gutya, ahubwo wowe wafata umwanzuro, abantu bakirefera kuri uwo mwanzuro, kuko nibo bazi ibyo bakeneye. Uzi icyo akeneye ni agiha agaciro, byaba ari nijoro akaboneka cyangwa iki bwayo nguko. Ubwo rero niyo mpamvu niyemeje yuko kuva saa tatu kwa kabiri nzajya mvugana n'abantu umunsi wose, mu kanya ndi bushaka kandi gatelefoni, ku buryo nimero ebyiri zizajya ziba ahantu hatandukanye. Noneho wahamagara imwe nkakwitaba, undi yahamagara ku yindi akajya anatante, cyangwa akagira umusobanurira ati ihangane, baraje bakuvugishe, ntube ku murongo. Ubwo wenda wa wundi tukaba turamara kuvugana, nkavugisha n'undi mugenzi we, hanyuma nzajya mbikora kuva saa tatu za mu gitondo, tugende nitugera saa sita muri pose, nzajya mfata pose mbavugisha, dukomeze saa munani, saa cyenda, saa kumi, nimugoroba saa mbiri, saa tatu z'ijoro ndekeraho. Ndiyekisikiza ku bavandimwe bagera kuri batatu, Jean Pierre, hari n'umubyeyi navuze izina wangiriye iyo nama kuri consultation nari namukorera, ku mushuti wanjye kandi n'umuvandimwe uri muri Amerika, Richard Gatonga, kuri gahunda ye ntaratunganya, n'abandi bavandimwe. Richard ndagushuhuje muvandimwe, ndagira ngo kabisa nsabe imbabazi umwanya waramburiye, ariko ejo kwa gatatu abo bantu bose ibyo ntatunganyije nzabikora. Uyu munsi ngiye kubabwira rero iminsi y'icyumweru na buji ucana muri iyo minsi, ariko nkubwira ngo ese rituwere ikorwa icyo gihe ni iyihe? Ese uwo munsi ufavoriza iki? Turaza kujya ku bimera, mbabwire ibimera ndabibabwira mu Gifaransa, ariko ndaza gukora tableau ize gucamo, nk'uko mwabonye ikiganiro cyagiyeho nijoro, amazina yagiye ajyana n'ibintu. N'aha ngaha ndaza gushyiramo amazina ajya ajyana n'ibintu. Noneho wowe uzi Icyongereza, uzajya ufata rya zina hanyuma urihindure mu Cyongereza, uzajya bikorohera umenye rya buye iryo ari ryo, cyangwa cya kimera icyo ari cyo. Yego, dufite iminsi irindwi y'icyumweru, turahera ku munsi wo kwa mbere. Ku munsi wo kwa mbere jya ucana buji y'umweru,
umunsi w'ukwezi. Abatemera yuko hariho Imana imwe ni umunsi bita wa DS cyangwa w'Imana akazi. Aba ni abakora za maji ariko bafite imyemerere ishingiye ku mana nyinshi. Ubwo muraje muvuga muti mva nk'abo ngabo, ariko se tugiye kubareba ifite imana nyinshi hari aho tutabasanga? Ntabwo se muzi basenga Imana Data nk'Imana imwe, n'Imana Mwana, n'Imana Roho Mutagatifu, iyo Trinite? Naho yavuye se nahababwiye? Hanyuma se ntabwo basenga na Bikira Mariya? Si DS se? Si Imana akazi? Ntibayisenga nk'Imana akazi? Tujye tugenda gakeya. Gusa njyewe ntabwo nemera ko kuri njyewe nta Mana akazi ibaho. Nemera Imana imwe rukumbi, Data wambyaye, ibindi byose ni imyijogonyoro kuri njyewe. Ndavuga kuri njye ni imyijogonyoro, ntabyo njya njyamo. Nemera Imana imwe full stop. Kwa mbere rero ni Imana akazi basenga, ariko kuri njyewe ni umunsi wa spiritualite, umunsi w'ibijyanye n'umwuka. Numunsi nkora invocation, guhamagara imyuka runaka kugira ngo menye ibyayo cyangwa se abamarayika iki buryo. Hari abakora maji zitandukanye, hari maji sexuelle, iyi maji ifite ikimara, sinje kuyibigisha ariko nta niyo nzanabigisha, ariko nzababwira uko bayikoresha muzamenya byinshi. Ariko jyewe ntabwo nshaka kuyigisha, nta nubwo nzayigisha. Envoûtement, kureba abantu barozwe n'uburyo barozwemo, ni nabwo iyo ufite abantu dok ni umunsi wa initiation, abantu bashaka bigamaje umunsi wo kuba initié ku kintu, gushyirwa mu kintu runaka. Ni umunsi wa sagesse, ni umunsi wa meditation, gukora meditation, ni umunsi wo kudevelopa ubushuti, ni umunsi wo kureba ubuhanuzi bukorwa na za buji ubuhanuzi bukorwa, nibyo twarebye ejo bundi. Wakoresha za planete, wakoresha ibiki? Ni umunsi wa esba, izindi fete sorciere, ni iminsi y'aba sorciere. Mardi, cana buji itukura. Kwa kabiri ni planete ya Mars. Uyu munsi ni umunsi ubamo discord, ibintu by'intonganya, ariko ni n'umunsi wo kwiyunga, ni umunsi wo gutsinda umwanzi, ni umunsi wo kubona umuntu wari warabuze, ni umunsi wo gushyiraho amahoro. Kwa gatatu uzacana buji grise, muraza kureba izina nyine planete ni Mercure. Ni umunsi w'ibijyanye n'amafaranga, imikino ya tombora, amahirwe, no kuba wasubirana ibyawe wataye, ibyo inyatsi zakwatse. Umunsi wo kwa kane ni buji y'ubururu, buji bleu, ni umunsi wa Jupiter. Uyu ni umunsi ibintu bijyanye na entreprise, donc amasosiyete. Ni umunsi wo gutsinda, ni umunsi w'ingendo, ni umunsi wo kureba ubufatanye ufitanye n'umuntu, ni umunsi wo kugira ibyawe uproteja no gushyira imishinga yawe mu buryo. Ni umunsi wo kwa gatanu ni buji verte cyangwa se iy'iroza, ni umunsi wa planete ya Venus, ni umunsi wo kubijyanye na amour, urukundo cyangwa urulove, sensualité, imiryoho yo mu rukundo, reconciliation, ubwiyunge, na none retour d'affection, kugarura wakwanze naho birakorwa, provocation, ushobora guprovoka ibintu runaka byari byarananyaranye ariko mu buryo bw'urukundo, donc provocation sentimentale, décodage des vieux livres, gusoma des vieux grimoires, gusoma ibitabo bikaze cyane by'ubwenge bya kera byanditse mu zindi ndimi, ugenda ukoresha alphabet magique, nzanabigisha alphabet magique dukoresha yitwa alphabet B. Ni umunsi wa initiation aux sciences occultes, ni umunsi wo kwiga no gucengera science occulte, ubumenyi
bwahishwe ariko bwo mu mwijima, bwo mu mwijima. Nzaguha ubutunzi buhishe bw'ahantu h'umwijima. Icyo mvuze mwumvishe mwumvishe. Fecondite, ibintu bijyanye n'uburumbuke n'ibijyanye n'ibyishimo. Umunsi wo kwa gatandatu ni umunsi wo gucana buji y'umukara, bijyanye n'iya planete yitwa Saturne. Ni umunsi wo gukora ibintu bya spiritisme, donc ibintu bijyanye na esprit cyane, bijyanye n'imyuka cyane, ibe yera ibe iyirabura. Incantation, imitongero. Saba, amasabato y'aba magicien. Apparition, guprovoka amabonekerwa. Dituere, imihango. Envoûtement, kureba ibintu bijyanye n'abarozwe n'abatongerewe n'abakozwe nabi n'aba magicien b'abagome ba pratique magie noire. Ariko hariho n'aba magicien bakora magie noire kandi atari abagome. Guca imanza ni bibi. Dimanche, ku cyumweru, buji jaune y'umuhondo, umunsi ni uw'izuba, soleil cyangwa sun. Umunsi w'Imana, umunsi wo gukira, umunsi w'uburinzi, umunsi wo kurogora, umunsi wo gukora meditation tantrique ijyanye na tantra. Aha rero mbabwiye buji uko zicanwa mu cyumweru, mbabwiye buri munsi icyo ugenerwa muri pratique magique. Ariko si muri magique gusa, nawe wabishatse wabikora, bipfa kukugirira umumaro, ngira ngo nicyo wareba kurusha ibindi byose. Kanongere isomye hano ku kantu, mfite akantu karyoshye bavandimwe hano siriyasiri. Ndakababwira mu kanya, ndanze ntabwo mbabwiye. Tujye kureba icyo bita correspondance planetaire. Ahangaha ngiye kugenda mbabwira planete twavuze zijyanye n'iminsi y'icyumweru. Ubwo ni ukuvuga ngo turivugemo zirindwi, kuko nizo zikoreshwa. Ariko ndagira ngo mbabwire buri planete correspondance magique cyangwa ibyo ihuza nabyo muri magi, mumenye influence iyo planete igira, icyo wakora ku munsi wayo, inyamaswa zikorana nayo, ndetse ndakubwira n'ibuye cyangwa n'ibara. Si ngiye gukora ibara, ndavuga ibara, amabara. Soleil, uyu munsi ni umunsi utegeka ikijyanye n'ubumana cyose, nako iyi planete, umubumbe w'izuba. Mubabare, nayo mvuze ngo munsi kora kujya ndi mvuye mara hirya. Uyu mubumbe w'izuba utegeka ibijyanye na divinite, niyo mpamvu ariho abibeshyaga bagasenga uyu mubumbe, bakawusenga aba bandi twabonye. Ariko uyu mubumbe ubundi ugaragaza umucyo uva ku Mana, ariko uwo mubumbe ubwawo ni ikiremwa, ntabwo ari Imana. Uyu munsi rero uguha nako uyu mubumbe udevelopa mu muntu icyitwa connaissance instinctive, ni ukuvuga ubumenyi bukuzamo ntawe ubukwigishije, uba wumva wifitemo. Uyu mubumbe nicyo udevelopa, ufasha mu bintu bya elimination, donc gusobanukirwa ibintu byo mu buzima, autorite mu bintu by'ubuyobozi, omwa superior muri wowe wo hejuru imbere. Umunsi wo kudevelop no mubumbe utanga influence zo kudevelop icyo kintu. Ariko no muri intelligence cosmique, uyu mubumbe wongera imbaraga mu gusobanukirwa no kugira ubwenge bwisanzure mu rwego rwo hejuru. Uyu munsi utegeka, uyu mubumbe utegeka ku munsi w'icyumweru, ese ku cyumweru wavukiye mara mubimbabariremo. Ngomba kuba ari ka kajiji maze kunywa gakazemo ukuntu, ariko ntabwo ari inzoga, se n'inzoga murabizi, ariko biragenda bishira. Bararaye n'iryo joro, noneho haba bazimo no gucanganyikirwa. Ngira ngo uyu mubumbe rero utegeka ku cyumweru,
Signe yawo ni intare. L'Orion. Ibara ryawo byo mubumbe ni umuhondo usa nka zahabu. Ibuye ni ibuye bita la pierre du soleil. Ibuye ry'izuba. Inyamaswa uyu mubumbe ukorana nawo ni kagoma. Ni inyamaswa yita loser. Ni inyamaswa yitwa intare. Ni inyamaswa yitwa inzovu. Umubumbe witwa lune cyangwa moon. Uyu mubumbe niwo uyobora imihindagurukire y'umubiri. Imihindagurikire y'igitsina gore mu gihe cy'imihango. Ikijyanye n'igitsina gore cyose kibarirwa kuri uyu mubumbe. Ikijyanye no gukura k'umubiri w'umuntu mu guhinduka. Ariko no mu gupfa aramor initiatique era renaissance. Aramor initiatique ni iki? Aha ngaha urugero umaze imyaka uyoborwa n'idini runaka. Igihe kimwe wakanguka wakwitegereza ugasanga rya dini ntacyo ryakugezeho ryakugejejeho ugahitamo gupfa muri iryo dini donc ukarisezeraho burundu. Iki nicyo bita moral initiatique, gupfa ku myemerere hanyuma ukavuka mu yindi myemerere. Nkuko abantu Imana irimo twereka izi nyigisho turimo dupfa ku byo twarayobeyemo tukaba ariko turimo tuvuka, turimo turapfa kuri manipulation, turimo turapfa ku byo baturoshyemo, turimo turapfa ku byo baturoze, turimo turapfa ku buruzi, pardon, ku buruzi bwabo, ariko turimo turavuka ahandi. Uyu mubumbe rero utegeka ku munsi wo kwa mbere. Sinye yawo ni sinye yitwa cancer, ibara ni argent cyangwa se silver. Hanyuma ibuye ni ryitwa la pierre d'orine, hariho la pierre du soleil, angari la pierre d'orine kandi ribaho. Ces animaux, inyamaswa zayo ni injangwe, ni imbwa, hamwe n'igihunyira. Nyamavu mujya mubona filimi zirimo abantu bamajise n'ibiki ukabona mama aragenda ninjoro ukabona igihunyira kiragurutse, donc ukabona arimo aragenda ninjoro ukabona ukwezi barakugaragaje igihunyira gihise gicaho. Burya baba bafite ko barimo bakwereka ko barimo barerekana concordance ari imparfaite maîtrise y'ibiri aho ngaho kuri uwo munsi muri iryo joro kuri iyo mboneko y'ukwezi. Muri Bibiliya muzasome hari ubuvuga ngo ku mboneko z'ukwezi ngo hazakorwa iki. Iyo ni maji, nibyo dukurikiza muri maji. Imboneko z'ukwezi zifite icyo zivuga ngo tuzatera ari ku mboneko z'ukwezi ngo tuzagera gute? Yego, niyo mpamvu mubona injangwe ku kuri pratique magique, ukabona se imbwa cyangwa ukabona igihunyira umuntu agifashe bifite icyo bivuga. Ikindi mujye mwirinda kujya mwiruka mutuka ibihunyira ngo yesoka n'agatebo. Imana yaremye inyamaswa zigomba kuza kukuburira ko urupfu rukubikiriye, igihunyira kikaza kukuburira kikubwira kiti hu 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 ngo uragahuka wenyine ngo usuka n'agatebo ubwoba bukakwica. Nyamara iyo nyamaswa icyo kiremwa kirimo kirabona urupfu gifite amaso udafite igihunyira ibintu kibona ntabwo mubizi. Nuse nabibabwiye muzumirwa kandi nzabibabwira. Ni ukuvuga icyo ni amadini yakubwiye ko igihunyira ari kibi, sibyo? Worora injangwe yararirira kubera ko ifite ibyo irimo ibona ugakubita. Ariko mu by'ukuri ni ikikuburira kugira ngo niba usenga usenge, niba ugomba gukanura amaso ukareba ibigukikije ko barara bakuroga, ukanura amaso usenge, nibiba ngombwa wimuka aho hantu kandi birakira. Impamvu habaho imbuzi ni uko cya kintu kiba gishobora gukurwaho. Ntabwo mbabwiye gukunda igihunyira kuko babateyemo ikinya gikaze cyo kucyanga, ariko mbabwiye uko ngifata. Umunsi rero mwamenye ibyo byose muzasobanukirwa ko mwahishwe byinshi kandi ko mwabeshwe byinshi. Twigere ku mugabane witwa Mercure.
Uyu mugabane uyobora ikijyanye n'imvugo cyose. Ku ijambo rirema. Ni umugabane uyobora mu gihe cy'ubucuruzi, ibintu bya by'ubucuruzi, uyu mubumbe Mercure utanga influence nziza no ku bintu by'ingendo, ku bwenge burema, ku bwenge bwisobanurira ibintu n'ibintu byagizwe amayobera. Uyu mubumbe utegeka kwa gatatu, sinye zawo nk'uko mbibona mu gitabo cyanjye hano, niyitwajemo nitwa Vierge. Kureri yayo irize yahise ijya gusa nk'imboni, ibara rijya gusa nk'imboni. Ibuye ni ibuye byitwa Sinabre. Inyamaswa ni inguge n'umwana w'intama. Hano barasimbuka bakajya ku munsi, ku mugabane witwa Venus. Mugabane wa Venus, jyewe no kwa ko umunsi buri impamvu nakomeje ko bavuga umunsi n'umugabane, ni uko umunsi njyewe ngo mbonamo umugabane cyangwa wa mubumbi. Tumwe kwa mbere njyewe mba nzi ko tuba turi ku kwezi, niko mujye mbara. Kwa gatanu nzi ko tuba turi kuri Venus. Iyo batubwiye ngo vendredi, nonge nzi ko ari uyu mubumbe urimo ukora gahunda. Njye nibyo mbara, niyo mpamvu bakomeje kuvuga umunsi. Umugabane umubumbe nkawita umunsi, iriya planete nkayita umunsi. Ofete niko mbibara. Ka kaji nari nakabeshye, ntabwo ariko kankozemo ngo mbivuge kuriya, ahubwo nimvumbuye yuko niko mbibara. Venus ni umubumbe utegeka ikijyanye n'ubwiza, ikijyanye n'urukundo. Njyamo byumva ngo certifié une beauté vénusienne, ngo afite ngo ubwiza nk'ubwa Venus. Ni ikigirwamana cyo iyo ngiyo mu Baroma n'Abagereki n'Abaperesi, nk'ibyo ngibyo. Ni umubumbe rero ujyanye n'ibintu by'ubushake, ariko ni ku bushake bujyanye bwerekeza buvana kuri masukire bujya kuri femine, buva ku kigabo bujya ku kigore. Donc bujyanye n'ibintu by'ibyishimo, kwishimisha mu by'umubiri, lar bujyanye n'ibintu bya ar sediction, gukurura umuntu ukoresheje beauté corporelle, ukoresheje ubwiza bw'umubiri. Ibyigaragaza biva mu gitsina gore, donc biva ku gitsina gore, ibyigaragaza nk'ibyiza, ibyiza by'igitsina gore. Kandi igitsina gore murabizi, Uwiteka yabahaye byinshi byiza bagira, bitarimo ariko kubashokamo mubangiriza. A la joie, ku byishimo byo kubaho, a la joie de vivre. Uyu munsi, uyu mugabane utegeka kwa gatanu, ku munsi wa vendredi cyangwa se Friday. Uyu mubumbe ukorana na signe astrologique zitwa Taureau na Balance. Ibara ryawo ni vert cyangwa se ni icyatsi. Ibuye bikorana ni ibuye ryitwa chrysoprase. Chrysoprase, aya mabuye ndaza kwerekana nyine amabuye biniyandika n'ibiki byose, ku buryo muzajya mubireba neza nuko byandikwa, hanyuma mujye kubishakisha neza mu Byongereza no mu bindi. Yego. Inyamaswa rero bijyanye nabyo ni uyu mubumbe ukarana n'igifi kinini cyitwa dauphin, ndetse n'inyamaswa nini le grand fauve. Aha ngaha washyiramo ingwe, washyiramo urusamagwe, inyamaswa zose zihiga zirya inyama. Umubumbe wa Mars. Umubumbe wa Mars ugaragaza ikintu cyose kijyanye n'imbaraga nyinshi kandi zihubuka, la force brutale, imbaraga zahuranya. Uyu mubumbe influence zayo zawo zijya mu bintu by'intambara, mu kugira ubushake bukaze, mu kugira imbaraga nyinshi, mu kwiyenza, ariko no ku bushake bw'abagabo ku gitsina gore. Yego, abantu
bafite uyu mubumbe kuri correspondance magique. Iyi mico ni yabo. Uyu mubumbe utegeka kwa kabiri nyine, signe astrologique ni signe du bélier et du scorpion. Ibara ni ibara ritukura. Ibara ibuye ni ibuye bita hématite. Aya mabuye afite agaciro tugiye kwiga mu humure. Inyamaswa c'est le loup et le pic vert. Ikirura inyamaswa nkunda cyane. Et le pic vert hamwe n'agakoko bita pic vert na kanyoni je pense. Jupiter, Jupiter rero ni umubumbe ugira influence zijyanye n'ibintu byo kunguka prosperity, gutera imbere mu muri muri affaire zawe ukora muri business, ibijyanye na no kugira impagarike mu kumenya kubika ibyangombwa byawe by'ubuzima, ibintu ntabwo mvuga ibyangombwa byo mu mufuka n'amarangamuntu oya, ahubwo ndavuga ibintu byangombwa mu buzima, kumenya kubitunganya, ibintu bijyanye n'ubuyobozi, ibintu bijyanye n'amategeko ndetse n'itegeko ryashyizweho kurikurikiza. Jupiter uyu mubumbe cyangwa mugabane utegeka kwa kane, signe astrologique ukorana nawe ni Sagittaire na Poisson. Ibara ni ubururu, hanyuma ibuye ni ibuye bita lapis-lazuli cyangwa lapis-lazuli. Inyamaswa ni ishevare, ifarasi. Saturne rero, umubumbe wa Saturne ugaragaza ubushake mu bintu butajya bushira inyota, gora ushaka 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 abantu ujya kubona ukabona yabaswe n'ikintu runaka baragishaka ntiyakibonye arongera kiramuyobora cyabaye nk'ikiyobyabwenge ugasanga ari gouverne par Saturne. Yego, abantu rero bakoreshwa ni influence ni abantu bakunda kugira gukunda ubuyobozi ntawe babusangiye, n'abantu bakunda kugendera ku mahame yashyizweho kera, ariko binagaragaza la volonté de stagnation des mondes qui se meurent. Donc bigaragaza no kujojoba kw'isi zisenyuka. Iri ni ijambo rikaze, ukujojoba kw'isi zipfa zisenyuka. Ni umubumbe ujyana n'icyitwa gusaza cyose, n'inzitizi uhura nazo mu buzima, n'ibintu by'amatongo, n'ibintu by'imyaku, ariko ukajyana na none n'ubumenyi mu buryo buri scientifique bwa science cyangwa science. Ni umubumbe na none urebana n'ibintu by'amadini, ariko ni n'umubumbe na none urebana na n'ikintu kinakwita fidelite cyangwa se ubudahemuka kuri bagenzi bawe. Uyu munsi uyu mugabane utegeka kwa gatandatu, hanyuma signe zodiacale ni Capricorne na Verseau. Ibara ni ibara ry'umukara, hanyuma ibuye ni ibuye bita onyx, inyamaswa ni ikiyoni. Izina rya Yesu abazimu bashya. Ubwo rero turebye iyo minsi guhera ku munsi na kuyo migabane, guhera ku mugabane w'izuba, w'ukwezi, wa Merkure, wa Venus, Mars, Jupiter et Saturne. Tugiye kujya rero ku kintu bita correspondance rya zuba. Tumaze kubona ngiye kubereka ibyatsi rikorana nabyo mu kuvura uko tubikoresha. Iyo wamaze kubona yuko wa muntu uri muvura muri numerology, iyo umaze kubona ko planete imutegeka ari izuba, ibyatsi bimuvura ni ibihe? Noneho mwahumvishe. Iyi tablo ndaza kuyishyiramo ku buryo muzajya mubisoma nimugira ikibazo. Izuba rikorana n'icyatsi bita angelique, n'icyitwa lotus, n'icyitwa balsamier, marjolaine, blé, mouron, canelier,
oranger, cardamone, orge, caron, palmier, chéridoine, petite chéridoine, icyitwa primevère, chou commun, renoncule, chrysanthème, renoué, cyclamen, romarin, romarin, moi bien vu, gentiane, safran, giroflée, santal rouge, héliotrope, sauge, laurier, les feuilles de laurier, bay leaves, tanaisie, lavande, thym. Tukagarukira aho ngaho, bigarukira kuri thym, lavande et thym. Iyi ni correspondance y'izuba n'ibimera n'ibyatsi bikoreshwa mu kuvura bigendanye n'izuba, umubumbe w'izuba. Hanyuma mu kanya turabona n'amabuye agendanye n'umubumbe w'izuba. Murumva aho hantu. Nyuma rero nibwo nzafata umwe muri mwebwe nkamukorera correspondance zose zijyanye nawe, muzasanga ari impapuro nkesha eshatu, ariko ibintu byiza cyane. Nunyanga zakoma mu mashyi. Irine kandi unyanga, Imana imuhe umugisha. Ukwezi gukorana n'ibyatsi bita aubergine, nénuphar, avoine, pastèque, camphrier, porpier, concombre, zimwe murya, réponse, coquelicot, rave, courge. Amuno cyaje ngo tukundi ngo courge. Ngo nware ngo ari gicuma no yekene. Roseau, kane ya roseau, gourde, santal blanc, ko c'est une gourde. Laitue, tamaris, melon et tireige. Umubumbe wa mercure ukorana na acacia na mercuriale, anis, millefeuille, ibibabi igihumbi, bete, ntabwo ari bete yindi iriho axis circumflex, wa ni bete, mihe cyangwa miye, ni miye, camomille, noisetier, chèvrefeuille, oseille, burya amafaranga bayita oseille, chicorée, quintefeuille, chien d'Inde, salsepareille, pareille, chou de Milan, sarriette, coudrier, scabieuse, égrantier, sceau de Salomon, endive, scutellaire, garance, sirop, genièvre, thé, yitaï, genouillère, trèfle, guimauve, troène, marguerite, valériane, matricaire. Munsi wa Vénus, amandier, lys, ancolie, mauve, barbe de bouc, mélisse, buis, mousse de roche, casse, myosotis, chélidoine, la grande chélidoine, myrte, chèvre de Vénus, pâquerette, chou-fleur, pensée, citronnier, pervenche, coriandre, pied d'alouette, cresson de fontaine, plantain, épinard, pommier, fuchsia, réséda, giloflée, rose, gui, satyrion, iris, serpolet, jacinthe, tussilage, joubarbe, verveine, lilas violet na versicaire. Ahangaha nzashaka umuntu w'umu hari ibitabo najyaga mbona by'abagorozi bizababwira ibi byatsi. Ibyatsi byose turabifite, nibyo mubona abantu bamwe bajya bavuza umuntu akakuvura ukibaza uburyo yakuvuyemo ukayoberwa. Ibi bintu mureba nibyo bivura za ndwara, bari ngo babatera mu nkingo, bari ngo babatera mu nshinge, bari ngo babatera mu bikira. Izo ndwara zose bari ngo babarugesha, dore utu tuntu ni muvuga ni two tuzivura, utu. Abantu hari igihe bazabishaka batakibibonye. Umubumbe wa Mars ukorana n'icyatsi bita absinthe, efraise, acanthe, fève, ash, fougère, agaric, genêt, ail, grailleur, armoise, gueude, artichaut, marib, arum,
mante imwe nabwaga mu minsi ishize amererwa neza cyane, asperge, moutarde, bardane, noix de muscade, basilic, oignon, gitunguru, belladone, oreille d'ours, bruyère, ortie, gisura, brione, pavot, chanvre, ini chanvre y'urumogi, poireau, chardon, poivrier, ciboule, prunelier, coléquinte, réfort, corne de serre, la venelle, carquenouille, carquenouille, rhubarbe, cresson adenois, véronique, cynoglosse, vigne. Nimara kubaha iyitabro neza uze ubwenge arayandika ahantu ndayibaha ku buryo nyine mugende murebe mu Byongereza mushakisha amazina mu Kinyarwanda igihe kizaza muzama inka n'ihene n'icyo byose n'intama mumpe n'umugisha mpeshe n'umugisha ku Mana data wa twese. Ibi mvuga ndabizi ntago ari ukwirarira abavandimwe b'Imana. Jupiter ikorana n'ibyatsi cyangwa se n'ibimera byitwa egremoine epine vinette. Ese mpamvu mbabwira Jupiter ni iyi? Iyo ukoze nimeroloji y'umuntu ugasanga ayoborwa n'umugabane wa Jupiter, umenya ibyatsi bishobora kumutera naho baciye bamuroga n'ibyatsi byamuvura. Ndoko ibyatsi bishobora kumuvura bishobora no kumuroga, ariko ukamenya naho nibyo naho umushakira mu byatsi byamuvura. Ni ibi ngibi ndimo ibi. Yani nimeroloji ni impa uko nzakuvura. Jupiter ni egremoine epine vinette, aloe, igikakarubamba, figuier blanc, amarante, fraisier, arête bœuf, frêne, betoine, gérimandré, betterave, lin, brené, mûrier, bourrache, oreille d'âne, amatwi y'indogobe. Ariko ntabwo ari amatwi y'indogobe komiteri, ni icyatsi kiba kimeze nk'amatwi y'indogobe. Bigrosse, orme, cèdre, peuplier, centauré, pivoine, cerisier, platane, charme, plumier, chou rouge, sarrasine, cognassier, sésame, colchique, violette et cormier. Saturne. Umubumbe wa Saturne ukorana n'ibimera byitwa aconite na eribe opu, ngo icyatsi cy'inda izanda zimwe zo mu misatsi no mu myenda ku Banyarwanda. Hari icyatsi bita eribe opu, ni icyatsi kiba mu inda, nubwo niko bakize. Agnus castus, lichen, asphodele, mandragore, cactus, ngo abitsinze, mousse des arbres, capillaire, pariétaire, sugue, persil, coca, pulmonaire, cumin, cyangwa cumin, ntabwo ari kime, ni cumin, cyangwa cumin, niyo nyita cumin, cumin, ni ca na u na ma na i na n, ri nk'iy'inzira, cypre murayizi, saponaire, datula, sol, élébore, saxifrage, euphorbe, scrofulaire, fenouil, serpentaire, figuier noir, serpentine, fougère mâle, tabac. Ubu rero ngiye kubabwira correspondance z'imibumbe n'amabuye y'agaciro n'ibintu by'agaciro mukoresha. Mwumva ukuntu ndimo ngenda mbamanukira utuntu neza bavandimwe. Umubumbe w'izuba ukorana n'ibuye ry'agaciro bita or cyangwa zahabu. Muzarebe na zahabu ibiriya nk'imirasire y'izuba. Umubumbe w'ukwezi ukorana na argent. Umubumbe wa merikire ukorana na merikire nyine murayize. Venus, umubumbe wa Venus ukorana na cuivre. Aha ngaha ubwo urimo urumva yuko niba mvuze soleil ko ikorana na or, wamenya ko ari umunsi w'icyumweru.
L'une nous montre qu'on peut découvrir un anarige. Mercure, Mardi. Nako Mercure, Mercredi. Ni Mercure. Hanyuma Venus nous montre wo kwa gatanu ni cuivre. Mars. Ukorana n'icyo bita fer. Ushobora hano kuri Venus. Nous montre kwa gatanu ukorana na cuivre. Silver. Silver. Cuivre n'est. Cuivre, fate cuivre. Mars. Ukora numunsi buriya ni planete yo yitwa Mars ariko irejisa umunsi wo kwa kabiri ni fer Jupiter ukorana na etan Saturne ikorana na plomb ako se nka bamanukiye neza soleil or lune argent mercure venus cuivre mars fer jupiter etan Saturne, plomb. Abo mbajyanye muri correspondance planétaire de Pierre. Uburyo planète amabuye ikorana nayo amabuye. Izuba rikorana n'ibuye ryitwa ambre cyangwa n'irindi ryitwa pierre de soleil, calcite orange, quartz, Catrinite, soufre, cornaline, topaze, diamant, zircon, œil de tigre. Mubumbe wa lune ukwezi gukorana na aiguille marine na pierre de lune, beryl, quartz, chalcédoine, saphir, nacre, sérénite na perlite. Mubumbe wa mercure ukorana na agate, Namika, aventurine, pierre ponce, jaspe tacheté, jaspe iriho udutashe. Yasipi, mbona muri byanditsemo ngo ibiye rya yasipi, babakorera aho gahunda. Venus, azurite, kunzite, calcite bleu, lapis lazuli, calcite verte, marachite. Hejuru hari calcite bleu na lapis lazuli na calcite verte na marachite cyangwa marakite ibere rya marakita calcite rose olivine œil de chat ijisho ry'injangwe peridot chrysocolle sodalite chrysoprase tourmaline bleu corail tourmaline verte émeraude tourmaline rose jade tourmaline melodo na jaspe vert yasipi cyatsi planète ya Mars ikorana na asbeste rhodonite katrinite ribu grenat sardoine yasipi itukura jaspe rouge sardonyx jaspe sanguin isa nk'amaraso ariyo bita heliotrope igakorana na n'irindi bita silex lave turmarine rouge Onyx, tourmaline, merodon na rhodochrosite. Jupiter ikorana n'amabuye abiri ariyo amethyste na lepidolite. Saturne ikorana na alun, obsidienne, charbon, onyx, hématite, na ser, munyu, je, iyo bita je, ni ja na a na i na s, serpentine, Jaspe blanc, tourmaline noir. Ngayo rero. Hano hari tableau de substitution, ibuye iryo ushobora kurisimbuza wabuze rimwe irindi wafata. Tuvuza n'amabuye. Amabuye aravura. Ukomeje hirya ugenda ubibona. Iki ni igitabo cya Morgane, nicyo nigiyemo. Magie blanche, kera cyane. Yego. Ubu tugiye kugenda tubireba byose mu minsi iza. Ni iki kiganiro nashatse kubageraho na za taburo zacu ngiye kuzishyira mu kiganiro. Ubungubu iyi ngiyi nayo ni numeroloji mu bundi bwoko, aho nzajya buri muri umwereka bitewe n'umunsi we, nzajya mwereka ibuye rye, ibyatsi akorana nabyo, tusa tusa tusa, umuntu nka mugushyirira hariya. Hanyuma bavandimwe, mfite ibitabo byinshi nkoresha, kimwe iki ngiki ndaza kugifotora ngishyireho. Ariko se nibakibona ntibavuze abahanga
ariko ndagishyiraho kuko ibyo bavuga n'ibyo bavuza ntabwo mbireba. Iki ngiki cyitwa Grimoire de Sorcellerie, ni igitabo abarogora n'abaroga bakoresha, cyanditswe na Morigane. Morigane ni umuhanga cyane. Hanyuma ikindi mfite ahangaha cya magie noire, cya magie blanche, ni igitabo cyiza cyane kirimo na za rituel. Uko nzajya mbabwira ngo uzajya mukora rituel ukagarura umugabo wawe, ariko ntuzajya gutwara umugabo w'abandi. Iyo ngiyo ntabwo nzayikwigisha, kereka aho nzigisha turi kumwe mbona nkubone. Ariko kugarura umugabo wawe, gushaka akazi, kugira gute, utuntu mutwa ngutwo, ibyo byose byose ahangaha nzabikubwiramo birimo. Uko nagiye mbyiga niko nzabyigisha. Ariko kuri dans centre plante et les planètes hano nayo irimo. Gusa siva yuko igitabo cyanditswe n'umuhoteli runaka bigenda binatandukana. Nanga nzakubwira ukuntu uko icyo bita consécration du talisman. Abantu bakunda guterwa n'imyuka mibi nshobora kukwereka ukuntu wambara akantu kakuma ariko ukabanza ukagakonsankara, ukagaha imbaraga ku buryo wamwuka uzajya ka kantu kakawirukana. Ikikubwira ko wamwuka waje ka kantu wambaye wumva gashyushye nk'akakotsa, ukamenya ko wamwuka wahageze ukaba wanasenga. None se mwabonaga abantu kera bambara inigi mu majosi cyangwa se abandi bitwaje inkoni ukagira ngo babaga baseka? Mujye mureba ibibakikije. Inkoni Mose yari yitwaje niyo yahinduwemo inzoka, murangije muvuma inzoka. Ngo nk'abayisraheli ngo mugeze mu butayu inzoka zirabarya, bazamura inzoka hejuru murayireba murakira. Ubwo harya iyo Imana yakoreshaga amaji inzoka ari nayo yavumwe, ubwo yo byari bimeze bite? Uwiteka abaha umugisha abarinde, Uwiteka abaha umugisha bamurikishije mu maso he abagirire neza, Uwiteka abarebe neza abaha umugisha abahe amahoro. Ciao.